Mwana w'Imana. Ako gafari, gafari, ako uzashaka ryari? Ndi kukubaza, uzashaka ryari? Uzashaka ryari? Uvuze ngo? Uzashaka ryari? Nshaka iki? Umugore. Nayo nshaka buri munsi. Ndi kukubwira ngo uzashaka umugore ryari? Umugore se umugore ugorora iki se? Ugorora iyo ntuza yawe. Inyi? Iyo ntuza yawe. Kandi itagoramye. Iragoramye, ndabibona. Rimwe, kabiri, gatatu, utari washaka. Ufite imyaka ingana? Imyaka se kugira ngo? Yes, ndi kukubaza ati ufite imyaka ingana? Imyaka yanjye se ninyikubwira birakumarira? Mfite imyaka 24. Mwese ugize imyaka 24 utari washaka, ubwo urumva njyewe nzakugendera gute? Urumva nzashaka ryari kandi ari we ngendera? Ese ugendera aho ngendera umuhanda? Uzashake cyangwa ubyihorere. Ni we ngendera. Ndi kukubaza ati uzashaka ryari? Uri kubona utarumbiye iwacu? Ese ubu nawe urumva ushaka gushaka? Ufite imyaka ingahe se Oya, wowe? ni we ndi kubwira ati kudashaka. Urabona utarumbiye mu rugo, barahawe umuceri niwe wa mbere wo kuwurya, akawunga niwo karya, ikiro cy'ubugari niwo kijya wenyine, ntawakoramo. Gira ushake utuvire mu rugo kuko uraturumbiye. Kuva ryari Imyaka sera? 24 kiri mu rugo. Kuva ryari atari uhirika ibisahane bingana kuriya? Wowe urahirika amasahani ane mwana. Cyakoza rubanda murarya we. Ndakubwiye ati gira ushake utuvire mu rugo. Nanjye nta gahunda mfite yo Shaka gushaka. umugore. Kuko njye nshaka buri munsi. Ese ndashaka kabiri? Nshaka buri munsi. Shaka umugore uyigoramura, ndabona haragorana. Nakubwiye ko itagoramye. Aha gafari. Gafari. Abundi wanjuje y'umwana, ubundi ibintu byo kugura amabimenye ute? Nabimenye gute? Urabona utarambiranye se? Urabona nayoberwa kubimenya gute? Ndambiranye gute? Ndambiranye gute? Ugize imyaka 24 ukiri mu rugo se, urumva utarambiranye? Abandi barajya 18, dore uwa mbere, umugore wa mbere, wa kabiri, wa gatatu bashatse, ariko wowe nta n'umwe wari washaka. Urarambiranye pe. Nimushaka se uzaza kumfasha kurwubakara? Mbese abandi bo babashaka nuko babafasha kurwubaka? Nyine nimushaka uzantwerera. Mutwerera se nkutwereramo ibice? Abandi Ese reka babashaka nkubaze. kugira ngo batwerere se? Reka nkubaze, ubundi ubwo ibiryo by'i Kigali urebeye ukuntu byahenze wowe? Abashaka abagore nuko Uzi inzu z'i bayobewe Kigali ko ukuntu ibiryo zihenze? Uzi inzu z'i Kigali ukuntu zihenze? Genda ubwire nyoka aguhe umuryango umwe, nabwo uvuga ati ngo inzu zawe ngiyi. Uzi ibiryo ukuntu byazamutse ku isoko? Akazi karabuze. Iki? Uzaturama mu buriri kakwizanire se? Washatse Ariko ukava kamwe mu ubwo njyewe washatse ukava mu ubwo bugogi bwawe, urishinga ba Habimana bafite ba se, bafite amazu, bafite amamodoka, we ninuza n'igare nukugira. Urakoze cyane. Njye Gafarine nzashaka numva binjemo we wa mukiga. Bikujemo, ntago ari njye uri kubihomberamo se. Ese urashaka ngo Bazanye umugati uwuriyeho kandi ari njye wagomba ari Ese njye ntabwo wari undi mwana kugomba wavukiye icyenda nk'abandi? Ntabwo undi mwana wavukiye icyenda nk'abandi? Ese ubugira ngo bahahe urye wenyine wowe? Umenye ko nyikiri umwana, ariko wowe urashaje. Turata ubuto. Imyaka Ariko reba turiya tubuto mera aba yazanye, reba utunyomoro, udutunda, turiya turonje, none wagera ku tumanderena. Gatunda amabuye mu kibuno cyawe ngegeraho. None wacyana nubwo tuvukana nagusota nakudubura. Ninjye uba uri Reba ariya mata mama baya ubugira ngo sinyanyweho. Unywa amata ntunashake gusunika. Njye ndasunika kandi cyane, kuko mfite umubiri ukora kandi cyane rwose. Ese reka mwibaze, ubugenzi ute kugira ngo ukore usunike kuriya koko? Rero ngiye mwibere, nimwibere ibanga ntabwo uzarimena. Mwene mama, urumva nakuvamo? Uvugishije ukuri ntabwo uzabivuga. Do cikira ijosi, ntabwo nakuvamo. Abana b'iki gihe ko najya mbizera. Njyewe nanarahiye, urumva ubwo nakuvamo bigenze gute? Vuga gahoro, vuga gahoro, ndebe gahanga atazaduturuka inyuma ugasanga aranadufasha. Rero reka nkubwize ukuri. Umuhanga afite umugore uryoshye. Ye wiki? Noneho afite umugore ufite amavangingo ameze neza. Umugore w'agahanga nijya umwisunikira. Yampaye amata. Ariko ntuzabivuge. Inshuti yawe Gahanga amagara? Kuba ari inshuti yanjye se, kuba ari inshuti yanjye no kuba ninda kwisunikiraho gakeya gatoya bisanzwe, hari ibirenze birimo? Ye baba we, wowe urapfuye. Gahanga n'ukuntu afuha kubi sha wowe. Safu azabibwirwa ni Ngo iki? Nzajya njyayo mu ibanga. Mwana mama, mwana mama, nyoberwa impamvu buri munsi wicishwayo ngo ugiye kubasura, kumbe. Ngiye mengera nyine gake igihe aba agiye mu kazi, nanjye nkahita njyayo nkakora ibyo nkora, nkahita nigarukira. Ariko ari amata do, ari amata mama aba yazanye, ntabwo nava mu rugo. Ni ukuri n'ukuntu aba aryoshye. Noneho wajya kuri turiya tubuto, noneho azi guteka icyayi, ntabwo nava mu rugo. Nzajya ngenda nsunike bisanzwe, ariko nongere ngaruke mu rugo. Umunsi umwe Gahanga yagufasha azaguca umugongo nk'impamo y'Imana, ukaba uzinjira mu rugo rwa Karemera ngo uje ngo Gahanga ngo inshuti yanjye ngo yamfashe. Ibyo ntuzabizane mu rugo rwa Karemera pe. Ariko sha, ko Mwana kiriya w'Umugesera, ngenda bikubwiye. Kiriya kintu byo kimfashe cyanyica. Wabonye agatuza gifite? Ariko ubanza gisigaye kijya no muri gym we. Atajyamo se? Urabona ko ari agatuza agushyizeho wavaho uri muzima? Umuginga afite budomi six pack. Ahubwo ntabwo ari six pack, ahubwo vuga 12 pack. Mwana we, cyakoze kiramutse kimfasha, ariko gusa ntabwo yabimenya, gusa keretse nubimubwira. Ndabizi nawe, dore ko ubunze ubugambo kandi muri inshuti. Njyewe kugira ngo natazakuvamo, genda bikubwiye, shyira inoti ya 2000 aho ngaho. Ntawe si ngibyo nabikubwiye, nari nabivuze n'ubundi ko nakeza. Oya, ubukene ubu ntandukanye nabwo. Shyira aho ngaho inoti ya 2000. Ko ntayo mfite se mwana? Ngo ntayo ufite? Ntayo mfite. Ntayo ufite, ngo nayuma? Ntayo nguhaye. Urajya gukurakuza ku ndaganga sha ha. Se niba umugore yarabinsabye, niba Gahanga Yego. atabishoboye kubera akazi. Nayuma. Gahanga ntabyo ashoboye kandi aba yagiye mu kazi. Nyine, niba icyo ndi umugore yaraje akabinsaba ngo Icyo ndi genza. kukubaza, urama 20 nabyuma? Ntayo nguha. Nayuma? Ntayo nguha. Aha. Umva se sipe, umva se mwana wa mama, umva se. Mbabarira utajya kwa Gahanga rwose. Ubu se ubu urajyanga, ubu se naca umutwe uzishima? Aha, awuguca ese kuki wanze kuma 20 ra? Ese koko mwana urakomeje se? Urakomeje mwana, mbabare mwana utajya kwa Gahanga mwana. Bose wanjye Gahanga, biriya bintu niwe babikoze sha. Ndabivuga, ndabivuga, ndabivuga. Mwene mama, ibintu yakoze sha, ndabivuga. Ibiki se? Nkuko we mbaza ati ni ibiki? Ni ibiki? Sha mwene mama, Ariko utabasha inshuti unansuhuza. yawe, Iki? inshuti yawe Byageze bite? yawe magara. Iki? Inshuti yawe magara. Mbese nimba none? umeze, nimba uzi ko umeze nawe uri ingona nawe, kurakura sha. Iki? Kurakura. Inde? Mwana uri mu nda sha. Byasha. Byagenze bite se mwana? Inshuti yawe magara. Inde se none? Nimba uzi ko umeze nawe, umbwire nawe. nyapfana. Nacupfana se? Mwana uri mu nda sha. Inde se? Kurakura. Wateye inda se? Wateye inda? Courage sha, félicitations. Wateye Inshuti inda? yawe magara. Wewe wateye so. Bravo. Kurahano. Uyu munsi urambera bosi ubu. Wateye, nibwo wateye inda, icyo ushaka Oya. cyose. Ndakigwa, wateye inda Inshuti se? yawe magara, nimba umeze nawe umbwire Inde se none? nyapfana. Ne Inshuti yawe wateye inda magara. se basi? Byagenze bite? Iki se none? Mwana uri mu nda sha. Wateye inda se? Mwene mama. Inde se niwe wateye inda ninde? Ni Gafarini se? Gahanga. Byagenze bite? Nimba uzi ko nta mafaranga Oya, ufite, oya, niba uzi ko nyapfana. Oya, niba uzi ko ufite inkuru nziza nk'iyo, humura, ikibazo si amafaranga, ahubwo ushaka ngaha. Yewe, Sumva? inoti ya Wa mu 5, bagabo sha. mvuye kuri Oya, 20 ngiye muri ndaguha 25. Reka Niba uzi ko mwibwire. wateye inda, 25 ndaziguha. Inshuti yawe magara, mwene mama. Ntabwo rero se wateye inda? Mwene mama, Ninde ibintu se? yagukoreye uramwica pe. Noneho Ninde se wateye inda none? Byageze bite? Mwene mama yagiye. Mbwira. Suzi ko buri munsi azi iwawe ngaje kugusura wajya ku kazi. Inde se? Ntawe uri Mwene mama. Gafarini se? Eh, Gafarini. Yateye inda se? Byagenze bite? Oya, buri gihe azi iwawe ngaje kugusura wajya ku kazi. Sabashe kweditinga sahari. Agacomeka umugore wawe. Iki? Agacomeka Kuki? umugore wawe. Ko basinze mwana? Iki? Ngiye ndi kubikubwira ukagira ngo ni burade. Ngo mwene nyoko ngo akaza mu rugo ngo gucomeka? Agacomeka umugore wawe. Kandi abashe kweditinga? Oya, yo kweditinga ntabwo aba abifite muri gahunda, aba aje gucomeka umugore wawe. Uri kuvugira kiriya kinda cyo ngo ni Gafarini? Gafarini. Ngama amakuru neza atangira. Noneho Oya, mbwira ukuntu byagenze. Yewe. Uri ninjye uri kubwira. Ngayemo amakuru yose ukuntu ameze, ngo bimeze bite? Twari twicaye turi kuganira nyine. Yego. Ndakumva arambwira. Oya, wewe uvuge ihutishe. Aba arambwiye ati- Akubwira iki? Ngo nkubitse ibanga, ararimbitsa arambwira ati Yari kubikije se? "Oh, nyine wapi." Ndetse niba kugira ngo icyo ugiye kurimena kandi umva yakubikije Oya, ibanga. njyewe numvishe yaba aguhemukiye n'inshuti yawe. Njye ahamecura njyewe? Mba ndavuze ati arambwira ati Yabuze inuze footage Umugore zabuze wawe- se? Byagenze gute? Umugore wawe ngo aba aryoshye, ngo aracomeka. Umugore wa madamu wanjye se? Madamu wawe Gahanga, iyo ugiye ku kazi asigara acomekana nawe. Biri sérieux? Ikimbabaza ni ruriya ruhinja ruri mu nda rutari rwuzura n'igihe cyo kuvuka. Gafarini sha. Ari he? Musize hariya muri jardin zo mu rugo aho yicaye. Ibyo uvuze ni ukuri? Shikira ijosi gaha, njye sinakubeshya. Ibyo uvuze ni ukuri? Ni ukuri bihagaze. Ngo agire iki Gafarini? Acomeka umugore wawe. Akanazunguza? Cyane. Yabikubwiye se? Yararisire? Mbwira mwana nawe. Utandakariza ubuzima, yararisire? Kandi anamamagaye ngo ame bibiri, nkavuga ati sinahemukira Ikibazo se Gaha. Nanone ndabwirwa n'iki ko ibyo uri kuvuga ari ukuri, nugera ugasanga mwene wayo umuziza ubusa? Mbese njyewe Umwaza agasanga afatanye nawe mu mashati. Njyewe nakishimira ko uhemukira mwene mama? Mbese nyine ikibazo, weho ubimbwiye urungukira? Eh? Weho ubimbwiye urungukira? Ni ukugira ngo Nyine wowe urabizi ni mwene nyoko, ndabwirwa n'iki ko utari kumubeshya? Urungukire mu gutanga mwene nyoko uza ko yakoze ibintu bibi? Njyewe se njyewe ndagiraga ngo mutazashwana muvuga ati yambikije ibanga nkanga kuri kubwira. Nta Njye kindi navuze kintu yakubwiye akora? Njyewe numvisha mugira ati aracomeka umugore aba aryoshye, ntibyambwiye gusa mpita niza. Nese abateka ibiryo biryoshye se cyangwa nyine? Aracomeka ariko akazunguza, nta nimba utabyumva, nimba utari mukuru ntawe, ntabwo bimbwira ibyo nashaka kukubwira, ntabikubwira. Hoya, ntabwo ndi kubye nyine, ibintu uri kuvuga mu makode nibyo cyangwa si byo? Njye ndi kujya nyine ni amakode ari aho uko nyine adasobanutse. Arasobanutse cyangwa nagasobanutse? Arasobanutse ariko. Ari hehe? Ari hariya muri jardin zo mu rugo, ari inyuma. Nisanga ibyo uri kuvuga umbeshya. Sha umanike. Tugende. Tugende. Oya, ibyo uri kuvuga muri senga. Oya, ibyo uri kuvuga uri Ibyo uri kuvuga nizere ko ari impamo. Ni impamo kuko sinakiyemera ko mwene mama gusenyera ndeba. Ndarambona. Gahanga, wirenga hano, dore nguriya. Nizere ko ibyo nagusezeranyije nawe utazambera. Oya, mbwira ibyo uri kuvuga nizere kuri siri. Njye ndi sérieux. Uri siri? Ndi sérieux, kandi ibyo wansezeranyije tuzahura nyuma, yerekane ikomereze ngo tuzahura nyuma. Oya, nta kibazo, ntari burakoze nyine. Dore nguriya, kanigendere. Uri sérieux? Njye ndi sérieux, njye ndigendere. Bimeze bite se Musanzire? Yo Gahanga, mu mwanya wawe. Musanzire. Bimeze gute se Musanzire? Bimeze gute se Musanzire? Ese nta nubwo musuhuza abantu musaje mwana? Sanzire se ni ibiki noneho twe utuntu Bimeze wadukanye? bite se Umusanzire? Ese Gafarini. ese izo ni sirenge noneho wadukanye nshyashya? Imeze bite se mwana? Ntaribi ntaribi. Imeze bite se mwana? Kunkubita wakintu. Sipe! Mwene nyoko tu. Yabaye iki, yabaye iki? Sipe nyine tu. Kazi biragenda se mwana? Madamu ameze neza se? Uvuze? Madamu ameze neza noneho ko Ubwo tudaheruka. Musanzire uzaza kudusura ryari se, Musanzire? Kamusanzire ni agaki ko numva uko naherekana, numva ukavuga waturutse hariya, numva ukavuga none na n'ubu uracya Udafite, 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 udafite.